Mbivugiye kuri kamera ntayihari, kandi Yesu aramye ngo nagomba kumuvuga nabi, Mageragere nayo iramutegereje. Murarubura nago ruriya rubanza. Mageragere nawe igize ite? Iramutegereje. Mwiteguye kurubura. Kugera mu kirere cy'agahinda, cy'umubabaro, cy'amarira. Mana, wabishaka wabikora, wanabara, wankuraho ibigeragezo. Oya. Ntabwo uri gusenga, ahubwo urimo urakanga Imana, urimo urayitera iseseme. Oya se. Kubera iki? Uzi se, reka turebe ngo Uwase Sharoni Jack, eh? Yego. Imana imwanga bingana iki ku buryo yamuteza abarangi ngo ntibamugwiza, ngo imutange mu maboko yabo bamwice cyangwa se bamuhitane, nk'uko abantu bari kubivuga yiyahuye? Ubu Kerema nawe tuvuge ko ari Imana yamwanzira, mujyana imujugunya muri Muhazi, imunywesha nyirarapfa? Oya. Hanyuma ndashaka kubwira abantu iki kintu bacyumva. Umuntu akishanutsa, akanyerera mu kanwa nk'uwariye isabune, ati: "Njye ndi indaya ya Yesu." Ariko ntabwo gafite hafi ngo maze nkumvisha abantu. Hari noneho niba mama Shashinda twita ari iy'Imana, nako ari iya Yesu, muzanye amakuru avuga ngo iyo nda ise wa Yesu Kirisito ari we Mana aje kuyikuramo, ntayo azabyara. Ise wa Yesu Kirisito, Jambo urema, ndiho, ibyirinyo bidakoze isoni, arantumye ngo iyo nda mama Shasi atwite, abo bana nibavuka ngo babeho, aje kuyikuramo. Bivuze ngo inda ya mama Chance ntikiriho. Ntayihari, cije ukuri. Hari ibintu maze iminsi mbona, abantu bari kuza gutera Imana iseseme, abantu bari kuza gutesha abantu umutwe ngo Imana ngo irantumye. Umuntu ahubutse mu cyaro hirya iyo ngiyo, avuye Gikongoro, avuye za Cyangugu, za hehe, nta nubwo aramenya imico y'icyo Imana ishaka kuvuga ngo Imana irantumye. Mbonye marayika w'Imana asanga Jackie ku gisasiro, Amen. aho aryamye, Amina. aramubwira ngo: "Mwana wanjye, nakumenye utaravuka, nakumenye ukiri urusoro mu nda ya nyoko." Amina. "Ndagutegetse, byuka." Byuka. Ubwo amarira nashire, agahinda gashire. Abifuza ko yapfa barekeraho. Amina. Abifuza ko yamwara barekeraho. Amina. Haracyari ibyiringiro ko n'Imana yakongera igafata Jack, ikamugira nk'imikindo yo mu gikari. Amina. Icya kabiri, buriya impamvu abantu benshi badasubizwa ni iki? Batinda batereta abantu kugira ngo batinde batereta Imana, birandangiranye. Ubu uri Imana, nibashaka nibansora uraseba. Imana nta na rimwe igiseba. Reka reka. Ahubwo wowe uraseba. Kubera iki? Uri umunyantege nke. Iyo utazi iyo uva, ntumenya n'iyo ujya. Iyo ushaka kugera kure ujyana na benshi, ariko iyo ushaka kwihuta ugenda wenyine. Iyo ugiye gusimbuka urabanza ugasubira inyuma y'uri umuhanga. Ubona abantu bakurwanya, uzamenye ngo si we bashaka. Nyenyeri yanjye. Barashaka iki kurimo? Ntabwo Herode yashakaga abahungu bose bari bavutse muri kiriya gihe, yashakaga umwana wavutse ubwa inyenyeri kaka. Kubera iki? Ni Yesu Kirisito wari wavutse. Rero impamvu abantu baturwanya, bamenya ibyo turi byo kuko ari abatekinisiye, bakabimenya twe tutarabimenya. Kubera iki? Babona future ya bati kanaka mu minsi iri imbere. Abadufite. Kiriko yaravuze ngo aha nihe. Wowe ubwawe wahanuye uvuga ko ziriya mbaraga cyangwa se buriya burozi bahaye Jackie ukwise mu izina rya Yesu. Oye, narakubwiye ngo Imana ibasha kubihindura vitamine. Eh? Imana ibasha kubifata biriya birozi ikabihindura vitamine mu mubiri w'uyu mwana. Ikamutunga. Zikamutunga. Jackie ni muhumure, mureke kumurwanya. Imana ibasha kubabarira abantu, ariko ndashaka kubwira abantu ngo twese Imana idukuyeho rido, ibyacu bikajya hanze, twaseba. Ntawe wari uzi ko na ya mano yakina porno. Uri kumva neza? None se ntiwabibonye? Ntabwo ari porno yakinnye. Biriya ni urukozasoni. Ah, tugendanemo neza. Ese reka turebe ngo Uwase Sharoni Jack, eh? Imana imwanga bingana iki ku buryo yamuteza abarangi ngo ntibamugwiza, ngo imutange mu maboko yabo bamwice cyangwa se bamuhitane, nk'uko abantu bari kubivuga? Imana ntabwo yanga umunyabyaha rega. Ubu se ko bari kuvuga ko Kerema yapfuye yiyahuye, ubu Kerema nawe tuvuge ko ari Imana yamwanzira, mujyana imujugunya muri Muhazi, imunywesha nyirarapfa? Oya. Hanyuma ndashaka kubwira abantu iki kintu bacyumva. Umuntu akishanutsa, akanyerera mu kanwa nk'uwariye isabune, ati: "Njye ndi indaya Yesu." Ariko ntabwo gafite hafi ngo maze nkumvisha abantu. Hari ibintu ngeze mvuga. Nta muntu utakaza ko, nta muntu utakaza ko. Indaya Yesu. Njye nakubwiye ngo urabizi neza ko nta sezerano afite, none avuye ko anatwite bane noneho. Bane. He. Ariko hari ikintu mukira nacyo. Ubundi mu muriro bari bangahe? Mu muriro ntago mbizi. Mu muriro bajugunyemo abahungu batatu b'abanyagana, Saduraka, Meshaki, Abedenego. Ndebera ko mikoro iri kwaka ahubwo. Kandi yazimye, uri kumva neza? Yego, ehe. Mu muriro bari bane. Harimo uwitwa Saduraka, Meshaki and Bedenego. Babajugunya mu muriro. Bakora ikosa ngo benyegeje inshuro zingahe? Zirindwi. Imana ikorera mu mwuzuro w'inshuro zingahe? Zirindwi. Ku munsi wa mbere Abayuda barazenguruka, ku munsi wa kabiri ntibatabarwa, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ku wa karindwi Imana ikora agashya. Namani yibira rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, ibibembe biragenda, ahinduka nk'uruhinja. Noneho mu muriro nabo bari bangahe? Bari batatu bajugunyemo. Undi hari uwababanjirijemo wa kane. Uwa kane ngo yari afite ishusho imeze nk'umwana w'intama w'Imana. Noneho niba mama Shashinda twita ari iy'Imana, nako ari iya Yesu, muzanye amakuru avuga ngo iyo nda ise wa Yesu Kirisito ari we Mana aje kuyikuramo, ntayazabyara. Yego. Yego, umuzaniye amakuru. Avuga ngo ise wa Yesu Kirisito, Jambo urema, ndiho, ibyiringira bidakoze isoni, arantumye ngo iyo nda mama Shasi atwite, abo bana nibavuka ngo babeho, aje kuyikuramo. Bivuze ngo inda ya mama Chance ntikiriho? Ntayihari. Ntayo. Niyera tuvuganye, mbivugiye kuri kamera, ntayihari. Kandi Yesu aramye ngo nagomba kumuvuga nabi, Mageragere nayo iramutegereje. Murarubura nago ruriya rubanza. Mageragere nawe igize ite? Iramutegereje. Mwiteguye kuruburana ruriya rubanza. Ariko nyiriga Imana ikomeye, ariko ndi kubwiye ko hari umuntu ujya urwanirira Imana. Njye ndwanirira Imana, nyirusha imbaraga. Ariko turayivugira. Oy, nibera mikoro ikirangurira. N'ubu ngubu iratumye. Yego, nyiriga Imana ikomeye. Urabaza padiri ngo ni Umukatolika kandi ubireba imbere yawe. Izi mikoro zifite abadayimoni, ziri kuzima. Akiriye, akiriye. Nibwo tumbwira ngo mu by'ukuri tuvugishije ukuri, hari ibintu maze iminsi mbona abantu bari kuza gutera Imana iseseme, abantu bari kuza gutesha abantu umutwe ngo Imana ngo irantumye. Umuntu ahubutse mu cyaro hirya iyo ngiyo, avuye Gikongoro, avuye za Cyangugu, za hehe, nta nubwo aramenya imico y'icyo Imana ishaka kuvuga, ngo Imana irantumye. Imana igutumye ngo uze uvuge amateshwa kuri kamera? Hari ibintu rero abantu bagomba kumenya. Bibiliya iravuga hano muri Luka 7:13, ivuga ngo iki? Katurebe ijambo ry'Imana muri Luka 7:13. Bibiliya iravuze iti: "Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, aramubwira ati: 'Wirira.' Yegera ikiriba, abari bakikoreye ako kanya barahagarara. Ati: 'Muhungu, ndagutegetse, byuka.'" Byuka. Mbonye marayika w'Imana asanga Jackie ku gisasiro Amen. aho aryamye, Amina. aramubwira ngo: "Mwana wanjye, nakumenye utaravuka, nakumenye ukiri urusoro mu nda ya nyoko. Amina. Ndagutegetse, byuka." Byuka. Ubwo amarira nashire, agahinda gashire. Abifuza ko yapfa barekeraho. Amena. Abifuza ko yamwara barekeraho. Amina. Haracyari ibyiringiro ko n'Imana yakongera igafata Jack, ikamugira nk'imikindo yo mu gikari. Amina. Icya kabiri, buriya impamvu abantu benshi badasubizwa ni iki? Batinda batereta abantu kugira ngo batinde batereta Imana. Icya kabiri, batinda batanga ubufasha aho badakenewe. Burya inkweto iyo atari iyawe irakurya. Kandi iyo inkweto itari iyawe, iyo yambaye irakujabuka. Iyo wikoreye umutwaro utari uwawe, urakuremera. Urakuremerera. Ndashaka kubwira abantu ngo iyo uri gusenga usengera mu kirere cy'agahinda, cy'umubabaro, cy'amarira, Mana wabishaka wabikora, wanabara, wankuraho ibigeragezo. Oya, ntabwo uri gusenga, ahubwo urimo urakanga Imana, urimo urayitera iseseme. Oh yes. Kubera iki? Uzi impamvu umutambyi Hana, Eri yabwiye Hana ngo mada wasinze? Ntabwo ari uko yari yasinze inzoga zisanzwe banywa, ahubwo yari yamaze gusinda ikirere cy'intege nkeya. Bivuze ngo gusenga Imana cyangwa se Gusenga Imana urira ntabwo byemewe. Reka reka, kwizera. Bwira Imana ngo Mana, ndabizi kuri Imana ishobora byose. Unayikanga. Ndabizi ko wabanye nanjye mu bihe by'ahashize. Unayikanga. Oya, ndabizi ngufitiye icyizere. Naho utabikora, ndabizi neza ko wabishobora. Kurira ntabwo Bwira byemewe. Imana ngo Mana, ndabizi kuri Imana y'ibyiringiro byanjye. Mbese uririza, Mana, dore bigiye birandangiranye. Ubu se uri Imana? Nibashaka nibansora, uraseba. Imana nta na rimwe igiseba. Reka reka. Ahubwo wowe uraseba. Kubera iki? Uri umunyantege nke. Iyo utazi iyo uva, ntumenya n'iyo ujya. Iyo ushaka kugera kure, ujyana na benshi, ariko iyo ushaka kwihuta, ugenda wenyine. Iyo ugiye gusimbuka, urabanza ugasubira inyuma y'uri umuhanga, ukareba ahantu ugiye gusimbuka aho ariho. Uko hangana. Dore impamvu abantu bakomeretse, buraza. Abantu batinze aho badakwiye gutinda, bicara n'abantu badakwiye kwicara nabo, babana n'inshuti badakwiye kubana nazo. Barangije barahindukira. Ndashaka kukubwira ngo ntabwo Herode arwanya umwana wese w'umuhungu uvutse, ahubwo Arwanya iki? Herode arwanya umwana uvuka inyenyeri ikaka. Inyenyeri ya Jackie buriya nayo yarazimye. We nubona abantu bakurwanya, uzamenye ngo si we bashaka. Inyenyeri yanjye. Barashaka iki kurimo? Ntabwo Herode yashakaga abahungu bose bari bavutse muri kiriya gihe, yashakaga umwana wavutse ubwa inyenyeri ikaka. Kubera iki? Ni Yesu Kirisito wari wavutse. Rero impamvu abantu baturwanya, bamenya ibyo turi byo kuko ari abatekinisiye, bakabimenya twe tutarabimenya. Kubera iki? Babona future bati kanaka mu minsi iri imbere. Abadufite. Kirikou yaravuze ngo aha nihe tuhageze kubera Imana, tuhageze kubera imbaraga z'Imana. Hanyuma njyewe turimo dukusoza, wowe ubwawe wahanuye uvuga ko ziriya mbaraga cyangwa se buriya burozi bahaye Jackie ukwise mu izina rya Yesu. Oya, narakubwiye ngo Imana ibasha kubihindura vitamine. Eh? Ni vitamine. Imana ibasha gukora. Ni ibyo dukennye, n'ibyo dushaka, n'ibyo tuyisaba. Imana ibasha kubifata biriya birozi ikabihindura vitamine Vitamine. mu mubiri w'uyu mwana. Ikamutunga. Zikamutunga. Jackie nimuhumure, mureke kumurwanya. Imana ibasha kubabarira abantu. Utarakoze icyaha. Utarakoze abisabira imbabazi. We utarakoze Twese icyaha buri namutera muntu amabuye. Dusoza, Yeah. gasopo ziremereye, message ziremereye ugenera uhereye kuri ba bantu bose biyita twagiye. Bibiliya ivuga ijambo rivuga ngo ba bandi bategereza ko ari bupfa akenyutse cyangwa akindutse, ngo ariko bamaze umwanya muremure bakibitegereje, babona ntacyo abaye, barahindura ngo ni Imana. Icya kabiri, hari ijambo riboneka muri Yesaya ibice 7 umurongo wa 7, aho Bibiliya ivuga ngo ariko Uwiteka Imana aravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizanasohora. Ndashaka kukubwira ngo abagutega iminsi ngo ugiye gupfa, abakubwira ko ugiye kumwara, abakubwira ko ugiye guseba, abakubwira ko utazakomera, ndagira ngo bibutse ko naho ugeze uyu munsi wa none batabigizemo uruhare kuba uhari. Nuhemukira umuntu mu gihe runaka witwaje imbaraga ufite, icyo uri cyo, ubushobozi ufite, uzabifate nk'ideni rirerire ry'igiciro uzamwishyura mu gihe runaka. Rero nshaka kubwira abantu ngo nimugende gake, kuko Imana ifite uko izi Jackie, Imana ifite uko izi wowe musi, ifite n'uko izi abandi n'abandi. Ariko ndashaka kubwira abantu ngo twese Imana idukuyeho rido, ibyacu bikajya hanze, twaseba. Ntawe wari uzi ko na ya mano yakina porno. Uri kumva neza? None se ntiwabibonye? Ari porno yakinnye. Biriya ni urukozasoni. Tugendanemo neza. Ni ibiki? Naye ngo Jackie, I mean, Oya, ni ya ya mano biriya ntabwo ari porno yakinnye. Ni igiki se? Oya. Gushyiraho kamera ukikamera. Just uriya n'umukunzi we ariko. Ariko si umukunzi wabivuze. None se gukwirakwiza Ahe, iryo gukwirakwiza iryo niyo ryabaye ikosa. Ninde wabikwirakwije ko atari Yampano? Amashusho y'urukozasoni mu rubyiruko, urwereka ko nirwo Kuri social media. Aha, rushishikariza gukora imibonano mpuzabitsina, rujya rufata videwo. Biriya nibyo Emerine Ishanga yakoze, ariko arabihanirwa. Ndanamushimira, by the way. Ejo bundi nabonye yaragiye kubatizwa, yarakijijwe, Imana imuha agakiza gakomeje gakamye. Ariko si umusore nk'uyu, noneho a prince, umuntu uzi ko ari icyamamare.